muri iki kinyejana tugezemo buri wese aba yumva yakorera amafaranga online. Hari uburyo bwinshi umuntu ashobora gukorera amafaranga online akoresheje social media. Muri social media ushobora gukoresha kandi ukinjiza amafaranga harimo YouTube, harimo TikTok, harimo Instagram, harimo ndetse na Facebook, hakiyongeramo na WhatsApp. Izi social media ukuntu ushobora gukorera amafaranga bigiye bitandukanye. Hari social media zikwishyura ukwazo, hari na social media wishyurwa n'abantu kubera ko wapostinze ibintu byawe kuri social media ukoresha. Urugero, nimba uri gukoresha Instagram ukaba ufite aba followers benshi, hari company zigiye zitandukanye zishobora kuza zikaguhereza amafaranga kugira ngo uzamamarize. Ibyo bikora kimwe no kuri Facebook no kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp igihe ufite ubona views nyinshi cyane kuri status zawe. Ariko hari na social media zo ubwazo zikwinjiriza amafaranga atari ukuvuga ngo nuko wamamaje. Yego no kwamaza nabwo winjiza amafaranga, ariko YouTube ndetse na TikTok zishobora kwishyura amafaranga atari ukwamamaza gusa, kuko hari mu buryo bwinshi bugiye butandukanye bwo kuba wakinjiza amafaranga muri iyo social media. Mukaba muri kumwe na TJP kuri Reka noneho dutangire. Muri iyi video ngiye kubereka uburyo ushobora gukora amafaranga kuri YouTube. Ubwo abashaka kumenya uko wakora amafaranga kuri TikTok muzakurikira indi video izakurikiraho, kuko kuri channel nzagenda mbereka byose uko ushobora gukora amafaranga online. YouTube kugira ngo ubashe kuba wakemererwa gukoreraho amafaranga cyangwa gukorerwaho amafaranga, bisaba kuba ukora video zimeze neza ndetse ugakurikirwa n'abantu barenze 1000. Bivuze ko ni aba subscribers, ndetse ugakenera n'amasaha 4000. Ayo masaha abava muri video zo uploadinze. Ayo masaha kugira ngo yabone bisaba igihe kinini cyane, ndetse n'aba subscribers 1000. Iyo umaze kubona aba subscribers 1000 ndetse n'amasaha 4000, ubwo icyo ukora urapplyinga. Kwa applyinga aba ari kugira ngo YouTube ikwemereye ko watangira kwinjiza amafaranga. Iyo YouTube ikwemereye noneho ubwo channel yawe bije muri channel zemerewe kuba zakwishyurwa amafaranga. Ubwo no kuvuga ngo bakwishyura amafaranga bitewe na views wagize. Nimba ugize views 1000 nibyo bita RPM. Ubwo muri views 1000 ushobora kubonamo $1, amadolari 2, amadolari 5, biterwa n'ukuntu ugenda ukora. Uko ukora video cyane, ugenda uploadinga video nyinshi cyane, niko bagenda kuzamura uburyo bwo kukwishyura. RPM yo barizamura. Noneho hari n'ibindi nabyo byitwa ads. Ubwo ni CPM. CPM ni amafaranga ukura mu ma ads. Urabona izi company iyo ziri kwamamaza kuri YouTube, hari amafaranga YouTube bwayo itwara, hari nawe ayitwara, hari nandi bitewe n'izindi company baba baragiye bagirana amasezerano. Ubwo nubwo buryo YouTube ishobora kukwishyuramo. Noneho hari ubundi buryo ushobora gukora amafaranga kuri YouTube. Ubwo buryo bundi nubwo bita affiliate marketing. Affiliate marketing ni ukugenda ugenda ugafata company zicuruza nk'ibintu, ku buryo nimba ari imyenda bacuruza, ari amatelefoni bacuruza, ari amasaha bacuruza, wowe ugafata link yabo ukayishyira muri description ya video yawe. Umuntu uje akagura ikintu, yagura isaha cyangwa telefone cyangwa anyuze kuri link washyize muri video yawe, ukabonaho 10%. Ibyo bintu cyane cyane bikunze kuba kuri Amazon. Hari n'izindi website nyinshi cyane ziguhereza link na Clickbank. Clickbank nayo baguhereza link yabo. Iyo umuntu aguze ikintu anyuze kuri channel yawe, ubona 10% by'amafaranga umukiriya yishyuye. Murumva ko rero kugira ngo ukore amafaranga kuri YouTube hariho uburyo bwinshi cyane nzagenda basobanura kuri YouTube channel yanjye. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakanda no kunzogera kugira ngo ukomeze ukurikirane ibiganiro byacu tugenda tuguheza, ko tuvuga ku bintu byinshi bigiye bitandukanye.
noneho reka dukomeze turebere hamwe icyo wakora kugira ngo ukomeze winjiza amafaranga kuri YouTube. Urabona iyo umaze gucreatinga YouTube channel, ushyiraho amazina ya YouTube channel, wamara gushyira amazina ya YouTube channel ugashyiraho na description. Description iba igomba guhura n'amazina wagiye ushyiraho kugira ngo umuntu nazajya isura channel yawe azajya amenya ibintu by'ukora bitamugoye. Umuntu nazajya mara kumenya ibintu by'ukora urumva agakora subscribe, azaba ari kongera amahirwe yo kugira ngo ube waza channel yawe yaza muri channel zigomba kwishyurwa amafaranga. Ubwo urakora mpaka ugejeje mu subscribers 1000. Iyo umaze kugeza mu subscribers 1000 ubwo usigaje amasaha. Iyo umaze kugeza amasaha 1000 kwera ko ariyo abasabwa, nibwo uhita wapplyinga kugira ngo baguhe monetize. Monetize ubundi ni iki? Monetize ni nko kwa applyinga kugira ngo YouTube ikwemerere kuba wakinjiza amafaranga cyangwa se watangira kwishyurwa. Ibisabwa kugira ngo noneho bakwemereye monetization ni cyangwa se kugira ngo ni wapplyinga YouTube ikwemereye kuba watangira kwinjiza amafaranga kuri YouTube. Ugomba kuba wujuje aba subscribers 1000, ufite amasaha 4000 na strike ufite cyangwa se copyright. No kuvuga ngo ugomba kuba wakoze video zawe atari video ugenda downloadinga kuri YouTube urangiza wongera uza uploading. Ibyo ngibyo iyo birangiye, urabona iyo umaze kugera ibyo byose kugira ngo applyinge ujya muri YouTube studio, noneho ugahindura location. Urabona nko mu Rwanda mwara creatinze muri gukora channel yanyu mwarashyizeho yuko ari mu Rwanda, kandi mu Rwanda na monetization tugira. Rero icyo ukora uragenda ugahindura location ugashyiraho kari United States cyangwa se ibindi bihugu byose bifite monetize. Ubwo iyo umaze guhindura ibyo byose ubona hasi ahantu handitse email me. Email me aba kuvuga ngo ningeza igihe cyo kwa applyinga bazampereze email, bambwira ati none ushobora kwa applyinga kugira ngo YouTube ibe yakwemerera. Iyo noneho bamaze kukwemerera kwa applyinga, uragenda uka applyinga ugashyiraho icyo bita AdSense account. AdSense account nayo kugira ngo uzabone uko ubikuza amafaranga bisaba kuyiverifyinga. Nani AdSense account imaze kuba verified, hari imibare 6 yo bakoherereza. Iyo mibare bayikoherereje bakwerekana aho ugomba kuyishyira kugira ngo AdSense account yawe ibe verified. Kugira ngo utangiye kuverifyinga AdSense account yawe bisaba yuko uba ufite amadolari kuri channel yawe, amadolari 10. Amadolari 10 yageze nibwo biba wemereye ko wakapplyinga kugira ngo wohereze pin. Iyo pin none imaze kuyishyiramo nibwo ushyiramo uburyo bwo kubikuza, ko hari uburyo bwinshi bwo kubikuza, hari bank transfer, hari PayPal, hari n'uburyo bwinshi bugiye butandukanye bwo ushobora gukoresha ubikuza amafaranga yawe kuri YouTube. Ava muri AdSense account ajya kuri account icyo ushaka kuyabikurizamo, yaba bank account cyangwa se credit card cyangwa PayPal account. Ubwo buryo bwose buremeye kuri YouTube kuba wabikuza amafaranga. Noneho amafaranga make ushobora kubikuza kuri YouTube ni 100 cyangwa se amadolari 100. Iyo ari mu mayero ni amayero 70. Ushobora gushyiramo amafaranga ushaka kuzajya bikuza, ariko amake wabikuza ni amadolari 100. Ubwo amadolari 100 ajya kungana n'ibihumbi 140 by'amanyarwanda. Urumva ko atari amafaranga make cyane. Urumva kuri YouTube bisaba gukora cyane, ugakora cyane kuko uba wishyurirwa views, kandi views kugira ngo uzibone bisaba nabwo competition, ugakora video zawe ukajya ukora buri munsi kugira ngo channel ibe yazamuka utangire kwinjiza amafaranga menshi cyane kuri YouTube. Noneho ikindi kintu tubafitiye, hari igihe ushobora gushaka kugira ngo ubone aba subscribers benshi cyangwa se watch time mu gihe gito cyane. Wasura platform yitwa TJP Media. Ushobora kubasanga kuri Telegram, ukabasanga kuri WhatsApp, kuri Facebook, no kuri Instagram, ukabandikira TJP Media, cyangwa se ukabahamagara kuri nimero 0784464638 kugira ngo ubone aba subscribers ndetse na watch time mu gihe gito, ukabona monetize. No kuvuga ngo mu minsi 15 channel yawe ishobora kuba monetize.
iyo ukoranye na TJP Media. Wowe ubandikire kuri WhatsApp cyangwa se kuri Telegram, uraza kubona imbuga nkoranyambaga bakoresha muri description y'iyi video kugira ngo bagufashe kuba wamonetize YouTube channel yawe. Murabizi muri business bisaba ibintu byinshi cyane. Urabona channel kugira ngo izamuke neza kandi byihuse, urumva nabwo bikenera ibintu byinshi cyane. Nawe wavuga ngo ufunguye channel ibaye monetize utangira gukora amafaranga menshi cyane. Yego yakoreye ko nagukorera menshi cyane. Icyo bisaba no kwihangana ugakora cyane, ugakora video nziza abantu bakazikunda, ugatangira ukamamaza channel yawe ku buryo igera kuri ikagera aba subscribers benshi cyane, noneho ukabishyiramo imbaraga kuko channel ubundi ni umushinga ubuzamara igihe kinini cyane kandi ukaguhemba amafaranga menshi. Bisi twabifata nk'aho long term project ku bantu musanzwe mubizi ibintu by'ama project. Rero wowe ikintu ugomba gukora, ugomba kwihangana ugakora cyane ukareba yuko wagera kure. Nimuza gukenera ku bundi busobanuro muzajya muduhamagara kuri email cyangwa se muze kuri social media zacu zo dukoresha mutubaze ibibazo bigiye bitandukanye ku bijyanye na YouTube channel n'ibindi byinshi cyane. Kuko muri TJP Media tubakorera n'ama website, tubakorera yaba ari ama blogger cyangwa e-commerce, ubwoko bwa websites bwose waba ushaka turabukorera. Ndetse dukora n'ama graphic design, ibintu bijyanye na graphic design, ubwo dukora ama logo, ama banner, ama invitation cards, ama business cards, student card, ibyo byose turabikora. Mwebwe mutuzajye mutugane turabafasha. Ndetse ikindi kintu dufite muri TJP Media tugiye kubabwiraho, iyo uzanye umukiriya ubona 10% by'amafaranga yishyuye. Ni ukuvuga ngo buri service yose dutanga, iyo uzanye umukiriya ubona 10% by'amafaranga wishyuye. Ubwo urumva nabwo ni uburyo ushobora gukora amafaranga kuri YouTube, kuko wowe icyo ukora no gufata nimero za WhatsApp kuri TJP Media bakoresha, ukabishyira muri description ya video yawe, ugafata n'imbuga nkoranyambaga bakoresha ukazishyiramo, kerekana ibintu byo bamamaza muri video yawe. Ubundi iyo ubonye umukiriya uramuzana, ubundi tukaguha 10% by'amafaranga uwo mukiriya yishyuye. Ngira ngo mbasobanuye kuri YouTube igice cya kabiri cy'uburyo ushobora kugenda winjiza amafaranga kuri YouTube, ukuntu ushobora gukriya channel yawe, byose muzajya mubona kuri YouTube channel yacu everything. Mwebwe icyo musabwa no gukora subscribe, ugaklika no kuri bell kugira ngo nitujya twa uploadinga video muzajye muba notified, umenye ko video twamaze kwishyiraho. Ikindi nuko twabibutse ibintu tuzadukora kuri channel. Hari ama video kuri TikTok, hari tuzabereka ukuntu umuntu yakinjiza amafaranga kuri TikTok, tuzabereka ukuntu Facebook ishobora kwinjiza amafaranga, Instagram, muri kintu cyose ukuntu ushobora gukora amafaranga online, ari mu crypto, ari ibintu byinshi cyane. Mukurisha muzajya mwigiraho ibintu byinshi cyane. Mwebwe mukore subscribe, komeze kugira ibihe byiza.